Waje. Cya kindi kinini yaje. Oya, tugira ubwoba buke. Ahubwo ndumva mfite ndwibwa. Ni akarorongoro wagiseye. Urugi rwabo rusa ubururu. Bitekereze neza nubwo hari nijoro, mani ugenda hino. Ageze ku giti cya voka arongera aramanuka, ageze ku mwembe arongera aramanuka, none hagera ahantu hari ibigori sasa hari akandi agashashe neza aramanuka. Nawe uri kumva. Oya, Wamenya ari hehe mu Rwanda? Ageze ku bigori yarakomeje arongera aramanuka, agera hepfo ahantu hari akagezi, aratambuka aramanuka arazamuka. Azamutse ahantu hari inzu nini, harimo udupangu tw'ubu, harimo utwugi, hari utusikariye umuntu agenda yurira, mbese agira ngo gutya yurira akuriraho nk'inshuro nk'eshanu, urumva? Noneho harimo umuryango ukatamo hirya ufite irangi ritukura, ukongera ukawucyura, none ukazamuka ahantu hari igiti kinini. Ahantu hari igiti kinini ni aho ngaho aba ateretse n'umufuka w'imyanda wawe. Suka aho hantu wahafata. Ubwo ndikora na mugenzi ni wapfuye n'umukobwa ugiye gusinzira mbese ni Marisiya. Oyo. Mukamusoni we. Aha, Mukamusoni. Ha, umvise. Ujye kugera yaho. Mukamusoni. Ni Mukamusoni. Ese hari igihe mba ntari kwa Mukamusoni ma? Ni kwa Mukamusoni ahubwo ugeze. Ejo ngewe nari ndiyo, noneho sasa kwa Mukamusoni baragorana. Njyewe buriya nari naje nzi ko ari kwa Marisiya na Felipe. Oya, njye ntabwo azakora, turabizi. Njyewe niba ari kwa Mukamusoni. Ngira ikibazo. Ngo njye ntabwo nakora imihango yo gusura no gukwa mani, icyo gusa njye nandikira. Oya, ngenda gukaranga kuko abandi ubwo ugeze. Ariko uzi ko dushobora no kugeraho bakagira ngo nibyo nje kumutwara, njyewe ntange ufite icyaha. Oya, ntabwo wabinkora kuko twahita Ibyo ngibyo tubyihorere, njyewe nifite umukobwa wanjye niteretera bita Suzanne. Kugezayo rero kwa Mukamusoni wanjye. Mukamusoni aho atari neza. Sha, Mukamusoni arakeye. Afite ibintu by'ibitashi bitaye, nanjye nicyo Njye namubwiye. naramubonye ngira ngo ni igisabo. Mwana yasetse, nyina yasetse nk'igisabo, reka n'ubu niko. Bamutwite basetse igisabo. Yasetse igisabo. Hanyuma ageze hirya arongera aseka mu gitari. Nuko ngo niyo mpamvu ubona. Ariko hari ibintu najyaga numva cyane bavuga wakira uburyo utwite nyine ugeze nko mu mezi 3 ukagenda ugaseka ikiyaga, uwo mugore ugaseka. Reka. Uzi ko nawe bashobora kuba barasetse ikiyaga wakira? Byashoboka mani, kuko uriya mwana nanjye ntabwo mpamya, wagira ngo ariremye. Iyo atambuka ubona agira ngo azunguza, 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 azunguza. Yeee, n'ubundi niko bimeze. Genda wasanga wahisemo neza ese mani byijye mutanganye. Oya, nanjye ndamenya ko nahisemo neza nimara kumugeza, kuko nanjye aka kanya aranyumva. Ese numugeza mu rugo ko nta mafaranga ufite uramumaza? Nabura ikintu namukoza ko nawe nzi ko wajya umbabarira no mu buvenere ahantu iki turamenya ntitwongera. Twagenda za nzira za Kimisagara. Kimisagara simbuza wo. Ariko noneho urazi nitugaruka ntabwo tuzongera kwiba tunyura hano, turanyura hano hejuru gusa. Cyane. Noneho biducangiye Kigali. Noneho wagira ngo ugeze mu marembo ya sitade aha ni he? Aha ngaha rero nanjye niho bikunda kuba. Ese mani. Reba nk'uko muba mugiye uba uri kuse ko mani umugita namujyanye he? Reba nk'uko muba uri kuse. Ni uko nguko binjira ahantu cyo gusa. None se turakomanga nta muntu? Ahubwo se ubu ni ubuki wagiye umbabarira ko Aha ngaha ni. Wajya ureka kuri gusa, urabona bino bigenda bite wowe ugeze kuse? Noneho tugiye kugera imbere y'umusaza ntabwo. Nizere ko akavuyo kose waba Wibeshye ukajya indi umukobwa uba mukwiye. Umuntu Nugifatisha njyewe uzamara nk'icyumweru nunze. Cyumweru gusa, amezi 3 niyo nzagutunga yose. Umaze ko ari aho wakira. Twicara kandi turategereza. Basohoke badusanga hanze. Bo. Bose barazaga. Nanjye ntabwo ari kubasuhuza ni nyiri. Mumeze mute muri aho? Fresh kabisa. Ni iki kibagenza se? Umubwire turi kumwe hariya. Yego. Urakundanye n'umukobwa wawe nyine twari tuje nyine. Uwo mu mugutema. Umabuta vuga ikinyarwanda, ibyo bivuga se ni iki? Nyine yakofotse umwana wanyu. Twari tuje nyine ngo mumudukarage tugende tumujyane amabudu. Ariko ibintu uri kuvuga ntabwo ndi kubyumva pe. Iniga nyine yakunze umwana wanyu. Niga. None yari yifuje nyine kumurabura ngo mujyane nyine bizamukorere jigijigi. Oya oya, vuga ikinyarwanda, ibyo bivuga ntabwo mbyumva. Ntabwo mbyumva rwose. Kopi waretse kuturabura. Oya oya, ntabwo cyo kubana. Gusa ibyo ni ikinyarwanda uri kuvuga se cyangwa Nyine. icyongereza? Okay. Twe nyine twakunze umubebi wacu. Bimwe byadaje nyine biri full style. None twari tuje ngo mu mudukarage nyine natwe tubakubitemo ibintu nyine by'ibisambusa n'ibintu by'ibiraha mu kuntu nyine kwaje. Nibyo muje N'ibintu gusaba. by'ibyuma nyine gutya. Ubwo reka mbyivugire neza. Ubwo muje gusaba umukobwa wanjye. Ni ugusaba umukobwa wanjye. Nyine twari tuje kubarabura kuri bebe ya nyine twayikofotse. Reba ukuntu wambaye. None ngo ashaka umukobwa wanjye. Madamu, niko madamu. Madamu, wino ureba abakwe bawe. Madamu, ureba abakwe bawe da. Uyu mukose ra. Noneho nabonye abakwe benshi ariko uyu nguyu Mukose ni ushaka umukobwa wawe. Hari indi niga turi kumwe hariya risigaye hariya nyine nyisize ibyapa. Nayo ishobora guhita zikabagwamo nyine. Ibyapa se ni iki? Bro, byari muta. Ni niga nyine njye nababwira. Batubaga se mutubwire neza. Bazanye intebe bicaye turebe ibyabo da. Ibyo by'icyongereza mu bigoranye ariko ntabwo ari Ni neza. Umva rero, ubundi ni iki kibagenza mu rugo rwanjye? Okay, nyine bidatinze. Uyu muji yakofotse inkobwa yawe. Ariko nakubwiye ko uvuga ikinyarwanda. Nongeye kuvuga ibyo bigambo ntumva icyo unsohokera aha ngaha. Nyine uno muvi, uno muja. Umuja, uyu muhungu. Kino kirarana. Nyine yageze imihanda. Apofoka inkobwa y'aha ngaha. None we yaranzanye ngo anaye muri aya mawudu yanyu. None twebwe tubashoneshe ko inkobwa yanyu nyine yatakayemo kwa Jeni. None yagira ngo ayijyane mu mvumo azayikorere jigijigi. Nta ngobwa ngira abana banjye, nta ngombwa ngira rwose ikinyobwa. Uno muvi adafata amara. Sasa vie. Vie gerageza ufate, we ntabwo ndi kugushonesha fo. Ese ni ukeneye umukobwa wanjye? Uyu nguyu. Ni ukeneye umukobwa wanjye? Njye naje mu mwanya nyine w'umuntu w'umuviye. Uyu se ni papa wawe? Ngende umuviye nyine wo mu rusisiro rw'iwabo. Turabana mu kavumo kamwe. Ubundi ino uyu nguyu ni niga ya. Kanyaga gushofora nta bakobwa nta mukobwa wanjye nta kupfa kumuhamagara wumve da. Wenda wasanga Ariko ntabwo turi ibirayi. Nyine ni gute wafata umuntu nyine wambaye icyangwe n'iki ngiki? Ibi ni ibyifungo ntabwo ari Umukobwa ukuvuga wanjye turi sikunda ibirayi. muba. Reba nawe. Oya ntabwo ari ushaka umukobwa cyane njyewe ntabwo yakunze. Ubu uba wambaye neza. Reba reba. Umwana wanjye natoje imico myiza. Se hari ikintu ubaye koko. Nanjye ngo ntabwo naba mbaye umubyeyi mbaye umwana wanjye naba muroshye naba muroshye. Iyo ukuntu wowe bimeze. Naba muroshye. Noneho tugiye kubigenza. Twe tugiye kubakaragamo ibintu by'ubucwa. None mwebwe mudukaraga. Ubucwa se ni ibikika. Twari dufite matatu. Icyongereza ari kuvuga. Tugiye kubakaraga atatu. Umuryitano wawe n'umuryitano w'uyu nguyu. None mwebwe mudukaragamo inkobwa. Mugerageze mufite ikinyarwanda. Ntabwo uje se neza tukumva. None se urayamutukura we ntabwo uri. None reka mbereke ukuntu bimeze. Niyo mwebwe mutari gushora. Mwe nimuzanye inkobwa yo irabizi. Izi duru dufitanye. Hamagara wa mukobwa, hamagara mukamusoni azi hano. Njye yari yambwiye ngo negure imvumo y'uyu mutipe wawe. Noneho tumutema. Mubwire Mukamusoni, umubwire ko Nta kumubaha ibi biraro ko wabaye. Bino biraro Kandi natwe turabakaraga waba imizigo. umworoshye, ntabwo bishoboka. Natwe turabakaraga Ibyo imizigo. mwambwira byose ntabwo namuha, ntabwo namuha. Turabakaraga imizigo nyine, turabatama. Umukobwa wanjye muri biraro mwese. Gusa ubu ngubu Reba ukuntu wowe mwambaye. wabasha gutunga umugore? Murebe ukuntu Byavuga musa, none ubwo se mbaho umukobwa yananiza wanjye. iki? Biti kandi ari Ndabizi n'umukobwa wanjye ntiyabemera. Kandi ari nazo ndoto mbafite. N'umukobwa wanjye ntiyabemera. Aya ntabwo. Eh, reka nze muhamagare mubaze aho. Mubwirira ahubwo biye. Mukamuso. Dore. Aka ni agaswitch. Uriya mwana wa. Ugira utuntu tw'uduswere, swere. Reba, banywa n'itabi. Munsohokere aha ngaha. Ntabwo ari itabi. Uzi urarebera ari itabi. Ntabwo ari itabi. Ibi Ahubwo biraro. mucishe makeya nze numva umwana wanjye. Ibi ni ibinini kwa muganga bangeneye. Ariko si ubu. Ubwo se Ariko amasaha ni uko afashe. nze numva umwana wanjye. Amasaha arafashe. Nyine viye hano aba ari gufata ku kinyomoro, ngo noneho ngo yikore kugira nyine ibintu bigende neza. Ibi birara nimba n'umukobwa wanjye wabazanye nawe araza kumunsobanurira neza, kuko njyewe ibi ngibi birakabije mu rugo rw'umuntu. Umukobwa wanjye mubaye ibirara bimeze gutya. Ntabwo wabonye. Ubu se noneho reka mu kanya ndebe kumwine. Nyuma yo mu mitima. Mukamuso. Niba uretse mwabwize noneho uburyo mwabwa niyo iraca urubanza, kuko twe ntabwo tugenda tutayijyanye mama. Ngwiki? Ibirara bimeze gutya. Ngwiki? Ntabwo. Ndabizi nawe ntiyabemera. Ntabwo yarabemeye. Ntibishoboka gusa, ntibishoboka. Umwana wanjye. Ariko wamubwira nta n'ikinyabupfura Ariko ugira. se ko ndeba Icara umuntu hasi, genda. yahawe, Banisaziye. uri mu bintu Banisaziye, uri mu icara hasi. tuza. Ibirara ahubwo sinzi niba barafata umukobwa wanjye. Ntibishoboka gusa mwana wanjye Ibirara. yaravunye murira ngira nti Ye, kajya bwiye turi hano. Ndagasigaye ndi kubona ibintu bimeze nk'indege wanjye. Twisanze hano gute? Hajya ngo ni papa wawe. Ikirara kimeze gutya. Kanasi. Uyu ni umubyeyi wawe. Eh, iyi ni vi, Nta ni vi. mwana, nta mwana, nta Jya umwubaha, dore iyi ni vi. Ni kimwe pe, ubundi aba ngaba ni Mbega abanyarwanda. ibirara. Umukobwa wanjye Mukamusoni nkamubaha. Mwana batangiye kumedita se fresh. Umwana wanjye se. nkamubaha. Ndashaka hari ikintu ushaka ko tuvugana. Iyo mwabwiriye se mani viye. Mumubwire aze vuba. Akitonde. Kandi. Ntanukira Ushaka n'umukobwa. ikirara. Ntanukira n'umukobwa, ntanukira n'umukobwa. Reba ukuntu atwiza. Ntubemere kandi tuvuga ati. Niyo ikintu kigiye gukurikiraho sasa ni imisango yo gusaba no guha. Ariko se ubundi mufite inkwano ko Mbese muva viye ubundi mwigisha byinshi? Nyine uyu mujama yari afitemo atatu. Atatu se ntabwo? Ahantu nyine yari afitemo ubusambanyi. Ubusambanyi se ntabwo? Nyine atatu, umuryitano wawe n'umuryitano wawe. Ariko umwana wanjye ko atari ikirara, niko mwabirara. Ushaka kunyigishiriza umwana uburara. Murebe ukuntu mwambaye, murebe ukuntu musa. Umwana wawe. Ugenda agapfusha rukara ndamutse mbaye umukobwa wawe, Imana yaba itazi kureba. Naze mubaze ukuntu Ntibibaho, ntibibaho. ibirara. Ariko se Ese mwebwe mwamubwira iki kizi use wabasha gutunga umugore kirara gusa? Ibirara bimeze gutya ku mwana wanjye. Papa, Karama mwana wanjye. Dore nguyu Mukamusoni nasari. Mwe mwitonze. Mubwira ku mwana, mwegereje. Mbese waretse akadusaba ko ari twebwe yakunze? Mwe mwabirara wakundanye n'ibirara. Reka ariko abanza anadusuhuze. Dore ni uyu nguyu. Dore ni uyu nguyu. Uyu nguyu umubiri wanjye wifuje. Eh, mwana Papa, wanjye. dore ni uyu nguyu umubiri wanjye wifuje. Ni gute Umwana wanjye uvuye kwiga muri Amerika Nonese vuba. ko mumusuhuza nk'aho mutari muri Yewe kumwe? mwegereje. Uretse Oya, umwana wanjye umwe wimwifatishwaho mwifatishwaho. Sema ibirara byapfuye. Waje. Ibirara ngo bije kugura ngo birakuze. Ngo dore abakwe banjye ngo aba nibo bakwe banjye. Mwana wanjye. Si njyewe sariye, dore ni njyewe rero. Jewe, Suhuza, suhuza mbabaye. jewe Mukamusoni. Utambwira ko Banza unyibagiwe, n'umukobwa ugahita wanjye. umbwira ko unyibagiwe aka kanya. Reba, reba, banza urebe neza umukobwa. Ibibazo Ese umwana wawe. Jewe Mukamusoni. Nkorera ku mwana wawe. Oya. Nkora ku Umva mwana. se, ahubwo se rata Mukamusoni ashaka uburyo tujyana. Njye ndarongorwa n'umuzungu. Umuzungu se njyewe urabona ndi igikara, reba Reba isura. ukuntu. Ese ni mubi, agiye umbabarira. Ibi ni ibiki se? Urabona ndi mubi. Birakabije. Ibi ni ibiki? Birakabije, mwumve no mu rugo rwanjye. Ni kandi bavuze ngo ni tetema cyane. Ntabwo ari Ubundi tetema, reka dore ikintu, uyu ni viye nakwiye kubona Mukamusoni butaha. ikintu n'abasa. Viye, reka tworoshye ibibazo rero. Se kuko wambara uko Tworoshye nguko. ibibazo. Ese papa wanjye urabona abaye iki? Tworoshye ibibazo. Ntabwo nakwemera. Reka tworoshye Ntabwo ibibazo. wanyanga kandi twapanze n'inkwano. Reka. Reka tworoshye ibibazo wanjye. Umwana na se ni ibirara. Wowe mu rugo rwanjye muceceke mwese. We, reka tworoshye ibibazo wanjye. Mu rugo rwanjye muceceke mwese mwishaka. Viye nyine n'umwuga yanyu nyine twe twari twayikombotse fo. Ndagapfusha rukana umukobwa wanjye nawe ko mwagira kose. None nyine twagiraga ngo muyidutemo twe tuyijyane amawudu tugende tuyituze muri paradizo. Ndabiyamye, ndavuze ngo mumvire aha ngaha. Bari batatu mwamviriye aha ngaha. Mugire vuba. Umwana wanjye ibirara bimeze Cyangwa mpamagara abashinzwe umutekano. Mugende mwese. Ibirara kandi mukajya munkingira bino birara kuko bitagenda biramuhanga. Utakubita viye. Oya, muramwitoza, muramwitoza. Mwumvira ku mwana. Mwumvira ku mwana. Ugende gakeya, uyu mwana naramukunze no Umukobwa wanyu. Yavuze ngo umukobwa wanjye ntaba uko byagenda kose. Ibi birara njye bikambera umuko ntibibaho, ntibidashoboka rwose. Ntabwo mwebwe mwambera aba. Njyewe nza umukuza w'umuzungu akankiza, urabyumva? Ibyo rero mwibwira. Yavuze ngo muhite mugenda none aha ngaha mumve no mu rugo. Cyangwa mpamagare abashinzwe umutekano. Urumva? Ibi birara ngo ugende umukobwa wanjye sha. Umukobwa wanjye yaramvunnye. Nta birara nubwo mugenda. Ko mutagenda se ubundi mutegereje. Mwumvire mu rugo. Mukamuso nawe. Ahubwo kandi mbambe n'imitwe. Bangura Bagiye umukobwa kubamena wanjye. imitwe. Urumva? Umena umutwe njyewe. Kakamamiro tuzi. Bazi ni intwaro. Ugende gakeya. Ugende gake. Ahubwo Mukamuso twatashye. Twatashye. Mwamwitonze, mwamwitonze. Twatashye Mukamuso. Oya, itonde. Wenda mugenda namuguha ariko ntunyicare rwose. Ntugende namuguha. Subira mu nzu weviye. Reka nigendere. Jya kuryamana n'umugore wawe. Uyu ni umwana wacu na n'umugore wacu. Ase mumujyane Nubwo wamubyaye gutyo. ni wacu. Mumujyane gutyo. Umwana wanjye Jya mu nzu viye, jya mu nzu viye. None se- Twabubatse ku neza mwamutwimye none. Ntabwo Okay, noneho tugiye koroshya ibibazo. Icara umugeni, nakubwiye ko turi mu mujyane. Ntabwo namusiga Rwose Mukamusoni, ntabwo namusiga. umwana niwe ngira wenyine. Mumubabare rwose. Ntabwo namusiga Mukamusoni. Ariko mwikwi umwana mukora kumwe mwitoza. Umva se. Mwifashisha umwana niwe ngira wenyine none ngo muramujyane. Ntibishoboka, ntibishoboka. Mwese mujyane n'umuntu se. Papa mpaye bino birara. None se Ubona bitazanyica. Bose ugira ngo banyicire bigende bite? Papa wanze ko bagukubitira ubuye mu mutwe ngo upfe barantwara. Oya, rwose mwana wanjye nawe urabibona kugira ngo banyicire ntabwo kugira ngo Ntabwo upfe twajyana umukobwa viye atabyemeye. Tugiye kubanza tubivuge. Aca n'akamamiyo kayo. Oya, njyewe mwana wanjye rwose niwe ngira njyewe mu wenyine mumvare mwinjyana umwana rwose. Oya Mukamusoni ni Ariko niba wari ufite ntabwo tugiye kumwica, twe turamujyanye. Yewe noneho Muri ibiraro mugiye kumwica. Urumva umutima utuje reka mbanze ni Kuza paradizo. Urumva umutima utuje reka mbanze nimara agahinda. Mukamusoni tuzi uri kumwe nawe. Umutima wanjye ni wowe wawe. Ibyo mubwira byose umwana wanjye, umukobwa wanjye ni umuzungu. Nzabona umukobwa w'umuzungu ujyana. Ntabwo turamusiga. Ntibishoboka. Sheri n'ibigabo binywa Ukuntu itabi. bimeze ugiye koroshya ibibazo tujyana umukobwa wawe. Wankunze se. Ego ukunda Ibigabo iki? binywa n'itabi. Ntabwo umwana wanjye rwose nagutanga. Wigira ikibazo nakwiga ishoboka cyose. Ariko sinagutanga. Wanze bagukubita ikibuye. Iwe. Eh. Aho hajyamo amabuye nawe utangira kuvuga utangiye kuvuga ibintu Ahubwo by'amabuye. taha. Jya mu nzu wagezeyo. Oya, ntabwo nabiga ngo umukobwa wanjye musize ntibidashoboka. None se ko bigiye kukubana Rwose nawe papa akakanga. nta n'ikintu batuguriye nta n'akanyama. Gusa urabona bino birarafite amafaranga. Amafaranga mu watatu. Yewe noneho kugira ngo uneme. Ariko buri kure kumwe. Ngiye kugira ngo uneme nishake Mukamusoni nzamusangire na Viye ariko aze. Aze mu rugo Uzi iwawe. gahunda ukuntu imeze. Aze mu rugo. Ukuntu bimeze bro. Oya, Umukobwa. oya, ni ngombwa. Tugende Viye, nta bintu byo kugenda hano. Mwitonze, mwitonze. Oya, Ariko mwitonde twumvikane. Mukamusoni None se yemera ko tugenda. ntabwo mumukwasi. Aho kugira ngo ukubite papa wanjye urubuye turagenda. Nese nitumuka Wanyu urugamba wakiviye ubundi uri mubi wasaze wagikaritasi. Ino mukwe wanjye ko ushaka no kungubita. Oya baba basaze kutanyuma umuziki. Reka gutuka sobukwe. Ese ni gute nyuma sheri wanjye naramukunze. Ino mukwe wanjye ko ushaka no Oya ngaho Viye ndabona ari nawe ubundi se ko ndeba ubundi wamufashe n'uwawe. ariko mwambure kuri mwese ko Umwana na se. Mwe mutuje ndaje mbikira umwe. Umwana na se. Oya ntibagende. Ako se muri ibintu bikuvuga ni iki hariya kunama. Urembera umukobwa wawe. Aya ni Ubwo jya utanze umwana wanjye. Ariko se ubu mu migenzo ni wowe Umwana wanjye uramuzana. hakurya ngo uzi ko uriya bigabo byakoze ngo Umwana wanjye uramuzana. Ugomba kumuzana. Ntabwo urebye Oya imbaraga. umwana wanjye uramuzana. Use ngiye wishimiye. Nuko icyo urangiye umwana ariko. Umwana wanjye urebe ibiraro umuhaye. Oya mata cisha Reba make. ibiraro uhaye umwana wanjye. Cisha make twumvikane. Umwana wanjye uramuzana, Mukamusoni uramuzana. Reka nanjye Oya n'umwana. uramuzana. Oya Oya uramuzana Mukamusoni. Oya urazana umwana. Oya mbabarira mbabarira. Urazana umwana cyangwa kumuzana. Oya nose Oya Mukamusoni uramuzana. ndamukura se ko Oya uramuzana. Bakurikire. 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 Urabira bitameze Bakurikire umwuka ibyo wawe. kuzana Oya, umwana. nta uriya Oya, bimeze bakurikire. umwuka. Kugira ngo bimeze umwuka reka njye Oya, mbere bakurikire. ko mbibona. Ihute. Umwana wanjye yamahiraga umugabo ntabwo twari tubanye, ntabwo yantungaga, ariko kugira ngo umwana wanjye abure na se arabura, nta kuntu nabura umwana ise yabura ahubwo nkabona umwana, ntabwo byashoboka. Ngomba kubona umwana ise akabura. Mwana unyishyura, mwana inyishyura nese umukobwa ni umubona. Mwana inyishyura njye, mwana ntabwo nta nubwo umutwara n'uko nanyishyura, ariko urabona amagambo yose navuze mwana imbere bakuze ko uno mukobwa umutsinda ari ukubera njye mwana. None njyewe uranyishyura. Ndakwishyura se kibamba? Mbaza, reka twumvikane nabi.